Nyagasani Yezu nabane nahamwe. Nawe kandi muhoraye. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri iyo minsi Yezu ajya ku musozi gusenga ijoro arikesha asenga Imana. Bukeye ahamagara abigishwa be abatoramo 12 abita intumwa nibo baba Simoni yise Petero na Andereya murumuna we na Yakobo na Yohani na Filipo na Baritaramayo na Matayo na Tomasi na Yakobo mwene Arufeyi na Simoni bita murwana shaka na Yuda mwene Yakobo na Yuda Isikariyoti wa wundi wabaye umugambanyi. Nuko Yezu amanukana nabo ahagarara ahantu igisiza ari kumwe n'abantu benshi bo mu bigishwa be n'abandi benshi bari baturutse muri Yudeya yose ni Yeruzalemu no muri Tiri na Sidoni imigi yo ku nkombe y'inyanja bari baje kumwumva no gukizwa indwara bari barwaye n'ababazwaga na rumbi bagakira kandi rubanda rwose rwaharaniraga kumukoraho kuko ububasha bwamuvagamo bwabakizaga bose. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Turabona mu buzima bwa Yesu Kristo mu butumwa bwe yarangwaga n'ibintu bibiri by'ingenzi yarasengaga kandi yarigishaga ijambo ry'Imana agahugura abantu hanyuma ijambo rye rigaherekezwa n'ibikorwa by'impuhwe n'ububasha bwari bumurimo abantu bagakizwa bakagira ibyishimo bakagira amahoro n'umutuzo bamwe bagahabwa ingabire y'ukwemera bakabona ko umuhanuzi usumbye abandi abarimo. Hano Yezu batubwiye yuko ajya ku musozi gusenga ijoro ryose akarikesha rikarangira asenga Imana. Umuntu yakwibaza ati ariko se Yezu ni umwana w'Imana ni Imana muri we yuje ububasha nta kintu abuzi ese ni ngombwa koko asenga Imana siko nta kintu abuze. Bikatwereka ko Yezu atwigisha gusenga kugira ngo dusabane n'Imana tuyimenye itugende tubuganizamo buhoro buhoro amabanga yayo ineza yayo ububasha bwayo kugira ngo natwe mu buzima bwa buri munsi twigane Yezu kandi tubashe kuronka imbaraga zo gukora ibitunganye icy'Imana itwifuzaho gukora gushaka kwayo.
ntabwo rero tudasenga imana ngo tubane nayo ntabwo byashoboka ko twakora igishimi ntitwamenye icyo imana ishaka nta n'ubwo twaronka imbaraga zo kugikora uko bikwiye niyo mpamvu nafata umwanya yari yuko afata umushinga ukomeye mu bantu bamukurikiraga afata umwanya ariwe na Roho Mutagatifu arasenga imana nuko atoranyamo abagabo b'intungane kugira ngo bazakomeze koko azaba he ubutumwa bwo gukomeza Kiliziya ye bazamaze inkuru nziza ubutumwa bwawe bugere ku isi yose ubutumwa rero cyane cyane turababona mu gihe cya Pentecosti Roho Mutagatifu abamanukiraho barimo badagarwa baraho bafite ubwoba batotezwa batazi uko bizagenda ariko bati data azabohereza umuvugizi Roho Mutagatifu azabakomeza abigishe n'ibyo nababwiye ababashije ndetse no gukora n'ibyo mutashobora gukora niko rero byagenze niyo mpamvu ubuhamya bwabo natwe tubwakira bamenye amaraso yabo baritanga bamaze inkuru nziza mu kero baritagatifuza natwe dusabe nyagasani tumubere intumwa muri Kiliziya dusenga kandi tunakora mutagatifu Yeronimo araho nagira ati niba intumwa zaratwigishije guhora dusenga buri gihe kugira ngo dutunganire Imana nidufate umwanya uhagije wo gusenga ubwo n'ubutumwa dufite dusenge tunakore kandi tubeho tuzi ko nyagasani ari kumwe natwe ukwemera kwacu ukomere ukwizera kwacu gukomere cyane cyane turangwe n'impuhwe no kwitanga Kiliziya tuyigira iyacu ibyo nyagasani aduhishura dusangiza mu musabano w'umutagatifu mu ijambo ryiwe ritumurikire mu buzima bwacu mu bikorwa byacu kandi turusheho kuba koko umuryango ugendera hamwe umuryango umva kuyiwe na Roho Mutagatifu kuko ni bwo bwonyine dushobora kumenya icyo Imana ishaka kandi tukaronga birezo kugikora kwitagatifuza dutangatifuza n'abavandimwe bacu tuwe na Roho Mutagatifu muri Kiliziya y'Imana kuko Kristo yashinze Kiliziya ye ku ntumwa n'abasimbura bazo muri Kiliziya niho hari umukiro n'ahandi Kiliziya nemera Kiliziya Gatolika imitunganye nta gushidikanya ariko imvugo ikaba ari yo ngiro nyagasani Yezu n'abantu namwe.